ko twaguhamagaye mu gihe cyacu ukaba wabashemo kandi ukaba wigaragaje nk'Imana n'ubu rero mwari turi kubona bacu ari bo baherekeza ubajyane kuvuga izina ryawe umugisha uzabarambaho bazajyane kubona koga bazabone amahoro igihe cyose uzaba ari kumwe bagira neza bamuhamagaze urugo rwabo babe umujyanama niyo mpamvu tuvuze ngo umukiza hamwe n'aba ababe umujyanama abaragira intama maze abinjire mu mahoro tugeze ibivugo biba byinshi ntiyatinze gukoma amashyi ati mandaguwa byaye ngasiga anju y'ubu marayika aje wisangira uwagukunze nibanira ubudatana dore Imana irabitetse ndasoma ibice bitanu wenda muri makumyabiri na gatanu nze kugaruka ku makumyabiri na kabiri iyo makumyabiri na gatanu bavuga ku nshingano z'abagabo hariho na Jean Paul cyane mbwira ariko n'abandi bagabo bumve bagabo mukunda abagore banyu n'uko Kristo yakunze itorero abaritangira ngo ageze amaze kuryogesha amazi n'ijambo abyishyure ubwiza ridafite ikizinga cyangwa umugabirane cyangwa ikintu cyose gisa gityo ahubwo ngo ribe ryera ridafite inenge uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo ukunda umugore we aba yikunda kuko ari nta muntu wavanga umubiri we ahubwo yawugaburira akawukuyakuya nk'uko Kristo abigirira itorero kuko kuri iyi ngingo z'umubiri we
Haleluya. Amen. Ukamukwiye, ukamurinda, ukamugaburira, ukamwambika, ukamukora nk'uko ubigira umubiri wawe, nk'uko ubyigirira. Haleluya. Amen. Abagore batabikora abakiriye bari gutegura Imana Jaen bari gukunda Elianne nk'umubiri wawe kubera ko mwakenera reka yihute. Nibwire n'abagore kubagore nyine ntabwo birangije. Buriya hari abantu bajya bagera gutyo bakajya kutubana bakanywa bakarya kandi mu rugo nta gihari, hari ubugari na sikunati isosi iteye n'ibiryo. Umuntu rero yahaze akaza ateragiranye hatonga yagira ngo umugabo n'igito ntabwo ari umugabo nyamugabo, ntazi kurinda ntazi kurinda ibye. Mu magambo make ntabwo uwo muswa n'umushinga w'imifuka. Reka nibwire yavuze kandi babwira nawe mwumvire umuntu akagabo mwumvire no gucakira n'ibwira Elianne bagore mugambi cy'abagabo banyu nuko mugambi cy'umwana wawe, kuko umugabo ari we n'umugore we, nuko Kristo ari umugabo w'itorero ari we mubiri we, ni nawe mukiza wawe. Ngo ariko n'uko itorero rigambirira Kristo aba ariko abagore bagambirira abagabo babo muri byose. Amen. Yamuhaye ubushobozi bwose imuha ubutware bwo gutwara ibiri mu isi byose. Ubu na Jean Paul na Elianne uwo bari baravuze turamuha no kugikurana ikimenyetso cy'umubiri byawe byose, ikimenyetso ko umuhaye umutima wawe n'ubutunzi bwawe n'ibyawe byose. Abanyarwanda baravuga ngo gosha babiri. Umuntu umwe yari atonga n'umugore we yajyaga tukana n'umugore yatukana yasize kandi umugore bambe ntacyo yigeze anywa, yiriwe mu ntabire, yiriwe yahera ihene. Umugabo agatuka akagira ntabwo simusangaho, undi agahita nawe asohoka mu munaniro n'umujinya n'umubabaro n'inzara ati wiye ntukikuzanira muramba kureba umusu undi ukaba urakara ko mu mara yanjye. Ntabwo umuntu yabona abantu baba umuntu ntaba yapfuye burundu, umwuka we uri hafi aho bari gukora operasiyo y'umubiri, ariko umwuka iyo bamaze kurangira umwuka umusubiramo, umwuka uba ureba ibikorwa, ureba ibyo bamukorera, hano ati nakubonye uri gupfa n'amagufa yanjye akora ko mara yanjye. Ku bw'ibyo rero nawe nakutize n'amakomese ibindi bizara uzita umugore kuko we muto. Haleluya. Barasaba haleluya. Yesu atugirira neza.
mu itorero nzabana nawe dukiriye itegeko ry'Imana nzamuka haba umubabaro cyangwa umunezero arwaye cyangwa ari muzima tubyaye cyangwa tutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene nzakomeza kuba umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye tuzabana akaramata kugeza dutandukanyijwe n'urupfu cyangwa Yesu agarutse gutwara itorero. Amen. Akoze Jean Paul. Njyewe Jaen Elianne Basezeranye imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kubana na Akaramata ngo ambere umugabo dushyingiranywe mu itorero nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana nzamuganiriza haba mu mubabaro cyangwa umunezero arwaye cyangwa ari muzima tubyaye cyangwa tutabyaye ubukire cyangwa mu bukene nzakomeza kuba umwizerwa ntateshutse ku nshingano zawe tuzabana akaramata kugeza dutandukanyijwe n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero. Amen. Maze kurahira muhereze kuko kujya mu kugeza dutandukanyijwe n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero. Amen. Hallelujah. Muramba tunazuba. Ikiri ikirere. Icyama ububanyi hanyuma Elianne nawe abagore bakwakiriye umusore rwose uburangiye ubaye umugore kubera amasezerano. Hari abantu bagira bavuga ngo iyi mpeta ni idini ry'urukundo. Iyo umuntu akwakiriye ibye byose aba agukunda. Harimo ijambo nyine yasoje kuberekeza mu rugo nabwo ni ukugira kubera Basezeranye n'urukundo batashye. Ubu basigaye abantu bajya mu rugo ari bake cyane bageze abageni none tugasaba Imana yacu turi gutanga ingendo kandi umwungeri mwiza n'abagore basubire mu miryango yabo baza kugenda nabo kandi Imana tugushimiye ibyarangiye tugejeje n'ibiri imbere uyu muryango uri muri bo umwami wabo ubakorere ibyo batekereza kuko ushoboye byose. Genda rero na buri wese kandi twese dushyira imitima yacu mu biganza byawe byose kugira ngo Imana mu izina rya Yesu. Amen.